kugera ku mafaranga ijana ijana rimwe gusa. Isabune y'amazi yoza ibyombo iri mu byero bitandukanye guhera kuri litiro imwe kugeza kuri litiro eshanu. Shiny toilet cleaner, shiny glass cleaner, shiny dissolver, shiny shampoo n'ibindi byinshi. Bariza produce ubwiza n'isuku za mbere mu Rwanda za shiny kuri supermarket cyangwa boutique kwegereye.